ariko twe turi mu kuvuga ngo yaba habonetse ubushobozi ngo batururunge badukure muri iki gihugu n'abari mu Bugande n'abari mu Burundi bashake batujane ku mbaraga batujane rwaniki wambahinga izo mana twozikura urumva mu bintu uko ameze kuri none nta ndege igerayo ndege zarahagaritswe inzira y'amaguru bahoraga bazamukamo ku Kirungwa yarahagaritswe iriya soko basingiraga abanyamirembe basingiragamo umunyu yarahagaritswe urumva si inzira yo kuvuga ngo dusubirire iwacu twayibona he ariko tuyibonye ni none haba nubwo tutotabara ndinda muze haba nubwo tutotabara tukarwana ariko tukicara mu gihugu bariya n'abagabo dukwiriye guheza icubahiro kuko bakomeye mu gihugu ntibakivamo tibagisenya barapfa barapfusha barateseka abantu bagapfa none muzi byo Katanyama yakoreye abantu bo mu Minembwe bagaza babicareka abantu barashinyiriza baguma mu gihugu kugeza na bugingo n'ubu bari abantu bakoze biriya bintu Imana izabahereza umugisha kandi babaye abagabo b'intwari kandi twizere kuko abantu bazobasanga bakabatabara bakiri mu gihugu batarakivamwe bose bariya bakomeye ku gihugu n'abagabo turabubaha ikaze bakunzi bacu ba Rurambo TV show hano muri Kenya sanze abasaza hano bicaye ku Gatorero abanze batwibwire basaza murakomeye yego n'amahoro yego basanze hano ku Gatorero mwakwibwira abadukurikiye yego murakoze jewe nitwa Bizimana Simoni ndi umufizi wo mu nzu y'abagiranka iwacu twari dutuye ni mu Mibunda ahantu hitwa mu Kidasi kubw'ibihe bibi twahuye nabyo duhungira mu Minembwe ariko kubw'indwara ndi hano nzindutse ariko iwacu mbarizwa ni mu Minembwe kuri Gitavi yego murakoze cyane muze namwe mwakwibwira abadukurikiye murakoze nanje nitwa Musase Ibitereko ndi Musa mu basore basinye sitwaye seyinayegeye Remera muri leta nibwo nazamutse Murenge mvaye mpiga Murere ndayirengurije ikirembwe abavyeyi n'imvyeyi barakunda barere ndindi ari fata itanyagura igitero ndirutagaranye igitero ntanze urugamba intambara irantinya sinzaniye hindi yo mpiritse abimpomu nabafashe mbiri reka bantinye nza mbatikura tugaye dutegera abagabo banise gitimba jewe ndi umunyarurambo nihi wacu ndi umugunga wo mu nzu y'agatungo naje hano mpunga ndi hano Nairobi aha twicaye rero Dusanze ni Kugatorero tuza twicaraho abasaza b'abanyamurenge twakisa Gatorero kiwacu Murenge none aha niho turi twicaye yego murakoze cyane namwe bavyeyi mwakwibwira abadukurikiye turagushimiye nyine uwo niwo wari umuco wacu gusanga abagabo bicaye bakakwibwira nawe ukabibwira mukaba muramenyanye niwo wari umuco wacu kera icyo bikoze ubu ngubu bimaze guhinduka ariko turagushimiye noneho njyewe ndi umunyamibunda niho iwacu kandi ndatuye imyaka myinshi ahantu hitwa Igasiro mu Mibunda niyo Mibunda ya ruguru iheka izorora mu Minembwe ariko rero ndi umuntu ukomoka mu bihugu ziriya mu Rurambo ahantu hitwa mu Bibangwa ku Gahusi niho navukiye naravutse icyo gihe sanga mu Bibangwa hatwaye umugabo witwaga Muhamiriza Mutuganye aratwara ngo buke ngo apfe akorwa n'umugabo witwaga Ruhimbika
turahunga turagenda ruhindika ahita apfa iyo twahungiye duseruka mu minembwe njye sinongeye gusubirayo namamba umuntu wo mu mibunda kugeza n'ubu ngubu izi ntambara zibaye ariho ndi izina ryanjye nitwa Garasiyani Munyakarama ndi inkubisi ya Rugira inkubito ndi umuyumbu usa na Murendera ndi Umunyakarama rwa Mutwe ndi umukomoka wa Mporwiki nuko murakoze cyane kutwibwira ababyeyi hanyuma rero mbasanze hano ku Gatorero uyu wari umuco wacu wa ruguru cyangwa se mu bwoko bwacu nibimenyerewe nibisanzwe gusanga ababyeyi bicaye hamwe baganira hanyuma rero se mugereranyije aka Gatorero muriho muri Kenya n'agatorero k'iwacu ruguru bimeze bite agatorero twanze kugaheba tugakorera hano twibuka uko twagakoreraga iri iwacu iri iwacu abagabo bicaraga hamwe bakaganira abasaza bose bakegerana bakaganira bakabwirana amateka y'ibyabaye ugasanga ako kantu ni keza n'umwana wamenyaga ubwenge yagaze agenda akegera abasaza aho bicaye akaza yumva ibyo baza bavuga aho niho yakuraga ihano no kumenya amateka ya kera natwe tugeze no mu buhungiro hano muri Kenya nanone twanga kugaheba turavuga ngo reka tugakomeze tuzatuma twicarane nubwo turi mu buhunzi hatari iwacu nanone tugume tumarane irungu tugume twungurana ibitekerezo ubundi tugume tuvuga iby'iwacu cyo cyatumye agatorero tugakomeza kugeza na bugingo n'ubu turacakajaho tukahahurira abagabo tugama tukibuka amateka y'iwacu murenge nico twagakundiye rero ni urwibutso twamaze kugera aha ngaha abasaza tubanka biyunganganya nyine tugira agatorero kugira ngo tube twibukiranye ibyabaye iwacu n'aho tugeze n'igihe turimo ni nk'urwibutso kandi tugafatikanya nyine bikadufasha twabasaza bimwe tuzanamo urwenya tugaseka tuzanamo amahano yo guhanura ibyabaye kuko umugani nyine usana werekana kahise ibyo bikadufasha turi abasaza tuba tuhahurira turi abasaza hafi 10-20 bikadufasha twabasaza ariko tubifashe nk'aho biri mu kutwibutsa iwacu aha niho muganirira amakuru y'iwacu yego yego hanyuma rero muri abasaza bakuru kandi muri bimwe muganirira hano ni amakuru atureba twe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge nagiraga ngo munganirize muhereye ko muri murere ibyo ari byo byose ayo makuru murayafite n'akarengane kacu kugeza uyu munsi wa none tukihura nyine n'izi ntambara za bene wacu cyangwa se abaturanyi bacu bakomeje kutwara nagira ngo musangize ayo mateka ubwo rwango rwaba rwaraturutse byatangiye ryari mwadusangiza ayo makuru ku bato nabo bakabasha kumenya uko byabaga byifashe kera urakoze ayo mateka aba basaza barayazi imvura imvano murero uko yatangiye twumva ngo yazanywe n'umupfurero witwa Marandura aba ni abagabo babaye ubupfurero ayo mateka barayazi ngo yadusangiza sawa murakoze ayo mateka turayazi igihe murere nyitangiye ntari umugabo nibwo nubatse muri 64 mu kwezi kwa kane hari umupfurero umwe ngo witwa Marandura ni umupfurero wuzuye utavangiranye umupfurero w'umuremera yigeze kuba umukarani cyangwa umuntu uharura ibarura muri 52 nibwo namubonye nari umwana w'imyaka 7 ndamubona ahantu hitwa mu rubuga aha Dusanze biragenda bigiye gushitsa muri iyo myaka hazi icyama tukumva ngo hazi icyama ngo camurere kizamwe na piri titwamubonye sinamubonye uwo nabonye n'uwo Marandura kuko nari muzi akabara ahantu hitwa Igangu iburaga
ni mu rukarite rw'abapfurero b'abavuruga, igurupema yabo ni ku Ruvunge, isheferi yabo ni i Remera, niho ibwami kwa Nyamugira. Uwo Marandura rero yakira icyo cyama cyo kuvuga ngo arwanye ubutegetsi bwari buhari bwa Gasavubu, niwe wari utwaye Kongo yose, yitwaga Kongo nyine. Abantu baramwitabira nk'abapfurero b'iwabo baho hagufi n'i Remera, barabyitabira cyane abasore ngo baze kwerekana imbaraga bafite. Bama batera i Remera ibwami, basanga umwami wenyine ubwiwe yagiye, basanga Ruhigitare perezida w'idini yahunze, basanga umwana w'umupfurero yari veterineri kandi akaba na shefu w'igurupema ngo niyisake mwene Runyaruka, yarabyaye gatatu. Baramufashe baramwica, bamushinjira imbere i Remera mu muhana. Imbohe zari zihari barazibohora, zarimo umugabo witwa Lazaro Mugomberwa wa Rusakana, yaraboshwe mu mbohe zari zihari nawe arabohorwa, barataha. Ubwo bamabagiraga imbaraga, abantu bakora muri leta batangira kubahunga, bakaza babita ngo ni abapenepe. Aragazura, araguma aragenda, arahita Umurenge ubupfurero bwose, arahita za Gatobwe, arahita bifashe igihugu cy'Ibubembe, byarenguse mu izone y'Emwenga ahantu hitwa mu Rubumba, biragenda bigera no mu Mibunda, biragenda bigera n'Inganje, isheferi izone y'ifiza higarukiye. Aho hose imbaraga z'uwo mugabo ariwe zivuyemo, kandi baramwitabira cyane. Bagerageza kurwanya leta ibuvira, niho hari abasirikari basigaye ba leta, barahananirwa bakabarasa, bari bafite imbunda. Rimwe baraza naho angaho Igangu hepfo ngo ni Ndorera, Igangu niho Polene iza kugwekera, basanga imodoka y'abasirikari yitwa ngo ni Teburende, niko bayitaga. Baravuga ngo reka bayifate, nawe nyirayo uyifite arimo yacecetse, ntashaka kubacokoza, arashaka ngo baterane bose begerane, abarasira icyarimwe ararike. Arabareka baraza barayisukuma, ndetse bakaza bahamagarana barimo n'ababembe ngo babunda. Aho ni hehe? Ni harya bazavuga ngo twabunda Taburende n'amahoro. Ni Ndorera. Ego. Ni Ndorera niho hari akabarabara kava Ibuvira kagaseruka mu Kirindi. Barayifata n'amaboko, wa wundi shoferi uyirimo ngo ntibanamuboneho, ni imodoka itabihaye ibona ikababona, ariko bo bari inyuma ntibayibona, bakayisunika akayorohereza ikaba nk'igenda. Batabajaga baba bati nimuze twafashe Teburende n'amaboko. Arabareka ngo bamare kuba nk'imirongo, arabarasa, yamabarasa arashashika, arabamara ngo mara aragenda asubira iwabo Ibuvira. Noneho barajega bakagira icyo cyama cyabo bitabiriye, bagahenda abantu ngo bararasagwa, barabakubita umupanga, bafite imiti yabo bisiga yo kudapfa. Muzogenda mufata umusirikare aha yabarasa, ntako azabagira, azabatera icumu, ntako rizaba, muhumure ntimuzapfa. Ariko bashiraho amakondisiyo cyangwa se ibisabwa, ntimukica imiti. Bakagenda bagenda ari 20 bagashira, bagagaruka 2-3, batese ko twapfuye, bati imiti mwayishe, politike yari afite, mwayishe imiti nicyo cyatumye bapfa. Noneho muzogende mwitware gutyo. Kurya babwiye bitwara, none bashika bagapfa, kuko abahendahenda, kuko no muri iki gihe tuhatuvuga ngo mayi iri mu guhagarara ngo ifite imiti iyikingira. Birabaye bityo, biratuye, barazamutse bageze iwacu mu Rurambo, Abanyamurenge twarabategekwa kuva mu Rurambo ugahita Indondo ya Bijombo, ukagera muco hagati, ukagera mu Gunda na Minembwe na Bibogobogo n'Ingaji mugabo. Abanyamurenge bose twamaze dutwarwa n'ico cyama cyitwa ngo cy'abamurere, abasivile bababembe, babaye abasazi, babaye ngo ni abasirikare. Ariko bakaza bavuga ngo ariko barakurikira umupenepe uwari ufite uwari ku giti, yaba umwami, yaba shefu, yaba umukarani, yaba umuntu umeze ate, yaba umusirikari, uwo niwe bashakaga. Nuko murere abantu barayakiriye, iradutwara, turayituye, tugatanga inka ngo bigere aho ngaho, itangira gushotora umwe ngo yini penepe, ikamunyaga, kamwica. Bishe umugabo umwe Byambu, abatimbwa yari notabule, bishe Rushahanira, umugabo w'Abarundi babahiga ku Gahusi, bishe nk'abandi bangahe.
icyo gihega babishe batyo imbaraga za leta ntiziraza bukeye sinzi akantu kabaye nk'akabashamo nabo ngo Murera irasinzwe abasirikare baraza kera babageze i Remera bageze Indorera bageze i Murenge bageze kuri Gatobwe Murera isa n'igize intege nkeya ngo imare kugira intege nkeya naho dawe nsubiye inyuma wa undi Marandura wayizanye yaragize imyaka hafi 2 yategeka ariko hakaba umupfuri umwe witwa Bidarira akaba ibuvira mu Gahamba Mukabimba abari wo wita koroneri abari yari general hakaba abandi ngo ni baza Buroni hakaba abandi ngo ni ba Muhambwa wo mu Rubumba bafurero abandi ngo ni basanduka bo bibubembe abari bagira imbaraga Marandura bakizanya mu Museviri abanko Museviri agategeko ashaka bamurusha imbaraga ashaka ko kuzana ijambo ariko kuvuga ngo mwaresese tukumvikana na leta Bidarira aramutumira tuzoze mu Gahamba araza aciye iwacu aho mu Rurambo igashama arahita mu Rubuga araserutse mu Gatanga na za Mitambara manutse naharya mu Kabimba hahandi Bidarira ari bamare gushika Bidarira ntituzi uko bavuganye ni uko yageze ntiyasuye kugaruka bazaba ngo yaramwishe ahekeriyo humvaga yaramwishe utarasuye kugaruka ari we wari baragarutse uko yaramwishe Bidarira nawe cagihega rero n'abarya bandi bibubembe babafure baba generali baba koroneri bari bariyise ngo ni koroneri witombwe koroneri generali w'ifizi wahehe leta igize imbaraga ifashe ifizi irabihinduye igihe turaho baraduhindutse basigaye nabo ari nkabake cyane bakoraniye mu Gitoga no mu Rubuga batangirira kurya inka zo ku Ndondo y'Ibuvira no muco hagati ngo ni abapenepe abantu bazima bafite ubwenge Murera yaraje twumva baravuze ngo haje umuntu witwa Pierre Murera ngo kandi agiye guhirika ubutegetsi buriho perezida wari uhari Gasavubu iyo yaturutse ari umunyamahanga ntitumuzi ariko uwo Marandura abari ugenda yitwaga Musa Marandura umupfurero w'Iremera ukomoka i Remera iwabo neza n'ahantu hitwa mu Igango aragenda aramwakira nako bakaroti aragenda aramwakira ngo bari gushikana iyo njira yishiramwe abapfurero bose baramwitabira bandara ivyatsi batora amahiri n'udushenyi n'imipanga niwo munsi batera i Remera kwa Nyamugira ibwami ngo bagere i Remera bahisha abantu benshi babita ngo ni abapenepe bishe umuntu niwe wari veterineri w'inka abazungu bamaze kugenda yitwaga Isake mwene Runyaruka nawe wari chef de groupement icyo gihe baramwica bica umukarani wo kwa Nyamugira witwaga Senkima Pahoro Senkima bica undi mupfurero witwaga Matayo Seremu bica umupolisi mukuru wo kwa Nyamugira yitwaga Saba mwene Makungisa umupfurero waharya Murenge bica Rucyamuka yaratwaye harya mu Ndinja n'undi ngo ni Ruberwa barabica barabamara ukoga ngo bariko barabita penepe nukoga batangiye kubona utubundi ariko batangizanije amahiri n'amashenyi n'imipanga ngo babonege imbunde baranjaga bararwana ngo barwane Bidarira yanaba generali mu mupfurero ukomoka i Buvira ndetse bazaga bavuga ngo anaturutse za Tanzania Zaburoni ukomoka mu Rubuga mwene Bisebwa yanahoze mu Gitoga cyane nawe aba koroneri Mushubazi aba majoro akomoka harya Murenge ahantu hitwa Igihinga nabo mu gihugu kiri Bupfurero nabo nibo bari bagihagazemo nuko bararwana ngo barwane leta barusha imbaraga ngo imare kubarusha imbaraga Marandura yigeze ku mukarani wo kwa Nyamugira yigeze niyo wafunguye amashuri i Remera yari afite udusomo twa kera noneho ashaka kuvuga ngo basubire biyunge nyine n'iyo leta bahaye barwanya baba barabimenya banamutumira batuzoze kwiga uburyo bw'intambara no kera bateguye aragenda ngo ashike mu Kabimba kwa Bidarira baramwishe bamwicana n'izongerizi ziba zari bimukurikiye
ngo amarega gupfa nanone imbaraga zabo ziba nkeya, ngo zimare kuba nkeya bamaze kurya inka zariga zose bazimaze, batangira guhinduka abanyamurenge, bati namwe muri abapenepe. Iriya upfu rero bishe umugabo witwa Zambo w'Abatimbwa, bica Rucyahanira w'Abahiga, yabaga hariya ku Gahusi. Ibintu bimera nabi, no ku Ndondo y'Ibuvira nuko niko bimeze, no ku Ndondo n'Ibubende hose abantu batangiye kumera nabi. Ngo bukega noneho batese tugize dute, dushaka uburyo twokwirwanaho. Umushishi yari ahari ariko yari ashaje, ariko yari umugabo w'intwari. Ngo babitangize bagikubita mu matsa ya mbere, umushishi arapfa. Ngo bamare gupfa nuko ibintu bibuza uburyo, bama bisuka mu banyamurenge, inka ziranyagwa, abantu barahunga, guhera imirimba barika abantu bose bana bahunga kabisa. Abanyabubende bose abenshi baramanuka, no mu Bibogobogo n'Ibaraka barika, bashyitsi Baraka abantu barashira. Abandi baramanuka barika muri iriya purene yose bayibaga, muhereye Ibuvira neza neza ukagera ku Bwegera, niho bazaga bagarukira. Abandi bahagama muri iyi misozi yo hagati, abandi bakazahagama mu misozi yo hagati. Icyo gihe inka zashize n'izasigaye zirapfa zirashira, hasigara uduka dukeya. Ngo bimarega kumera gutyo, abajenesi baratsindagiye mu Rubuga, baratsindagiye mu Gitoga, Indondo yose, ababembe nabo inka z'abanyamibunda n'abanyaminembwe nabo muri kiriya cyo hagati, ababembe nabo bazinyaze zazaga zije Rurenge nazo, akaba ariyo zija kurirwa, nuko izindi zikaje itombwe. Noneho haza kuboneka umugabo witwa Muhindanye, turashize. Arahaguruka aragenda muri leta, asabye abagiriye, habonetse bagakingiye, nibo bari bazi uburyo bwo kurwanaga, bari barakoze muri Murere, bakoranaga na Murere, ariko ari ugushaka irenza munsi kugira ngo barebe kuko batazoshira, ariko biranga babahindutse. ese abagiriye bakuru bari bande? Uvuze ko shefu yari Muhindanye. Shefu yari Muhindanye, umukuru yari Gakingiye na Gahungu. Gahungu wakabayira, Kabayira nibo bari imbere, kandi nibo bari abanditsi. Intwari zo kurwana bari abacyunguti, ku rugamba bari abagabo ba mbere, n'abandi n'aba Munyakazi. Munyakazi yari Ibubende, yari uw'Ibubende. mu Ibuvira intwari zo kurwana uwa mbere yari Cyunguti, yari Mudagiri Hayizuru, yari Gacereho Rurinda. Abo bagabo ko ari batatu bari abambere, abandi baremesheje iriya ndu. Ariko abayobozi b'intandara nyine ari Gakingiye na Gahungu, shefu akaba Muhindanye. abo bari nk'abashinzwe politike, hari n'abashinzwe intambara. Nta n'iyindi politike yari ihari, kwari ukurwana gusa. Bari abo ku rugamba. abasirikari bakuru bari Aho umugabo witwa Muganwa w'Abanyakarama, ngo amare kugera Ibaraka abantu bashize, nawe aragenda muri leta, ati abantu bashize none mumpa bagiriye, barabamuhereza. Umukuru wari ubarangaje imbere ni umugabo witwaga Munyakazi w'Abagorora, Munyakazi. N'abandi rero barimo babutwa w'Abanyakarama, barimo ba Rupande w'Abasinga, n'abandi nuko ababweta. Nuko noneho Muganwa arazamuka afata Bibogobogo n'ingabo ziwe, ararenga Ikayama ishinga hajya kuri Minembwe, ahangaha basigaye bita kuri Ejiyafe. Aho ko hari kera barwanishaga imbunde ga leta yabahaye baragiye basaba imbunde muri leta. Mbese abanyamurenge bari mu ruhande rwa leta. Aho ingabo za Muhindanye bamazamuka bararenga, Ikabanyu yashinga mu Kagogo, bamagenda bakubita Rubuga, bakubita Gitoga, barahasandaza. Aho Muganwa ngo amare gushyika amaze kurenga mu Minembwe, Karoje aba yaje. Karoje nawe yanagenda Ifizi, basaza bagiriye, barafatikanije bose, Ururenge bararusenya, Gitongo baramumanura bamujana Ifizi. Iyo ntandara nuko niko yagenze. Ngo bigerega aho ngaho bamaze kuremera muri Minembwe, abantu bose niyo bahaye bajya.
ntayoberwa nawe aragenda asaba imbunda aja muri kiriya cyo hagati cya Kamombo ku kabara baharwanye intambara y'inkubagaho baza bayivuga baraha batabaza ingabo zivuye ibuvira zirimo ba Cyunguti n'abagakingiye baraza babohereza ramforo niyo yasenyuye abajenesi bari ku kabari gepfo ku kabara kepfo haja kwika igepfo mu Kaboge nuko kiriya cyo hagati nacyo kirafatwa intambara ya Murere nuko niko yagenze biragendaga turatura Murere bayirwanyije abana b'abanyamurenge kwirwanaho kandi kuku kandi bari bafite imbaraga noneho bafatikanyije na leta nayo mari nayo ntihuze na leta nicyo cyatumye tugira imbaraga leta tubamwe twayibwira ikatwumva bamayi barasinda kugeza ku ngoma ya Mubutu rero iratuzana idushikije ubundi abahari namwe Mubutu noneho avumerera abanyamurenge cyane akaba ibyo bagiye gusaba agatanga intwaro Mubutu gakere niwe wagiyeho Gasavu ubu yavuyeho ingoma ya Mubutu yanituvumerera dusubira mu igihugu cyose kirubakwa Rurambo irubakwa kiriya cya Bijombo cyose kirubakwa kiriya cyo hagati kirubakwa Minembwe niyo yubatswe mbere n'Abibogobogo Nibunda nayo irubakwa abanyenganjiga nabo bamerewe nabi cyane batwawe nabi kandi babaga mu Gakubiri abambere nibwo batangiye kuza ngaho histoire y'inganji ivuge uburyo baje noneho Murere ishira muri ayo mazone yandi y'izone y'Itombwe ishiramwo y'Uvira ishiramwo isigarira mu izone y'Ifizi uriya Desire Kabila ise w'uyu perezida Joseph Kabila aragenda yubaka ahantu ngo nihe wabora ihe wabora uti hehe uve mu Mibunda hariya kwiruru wambuke uruzi uhereze irungurungu ryose winjira ikibira ngo ni Bitongo uhurukira ahantu ngo ni mu Bikinda ugaze mu Bikinda nukurarika amaso amajaruguru ni umubande uzamuka uva Ikirembwe ukabahuza na kiriya kibira fure ekwatoriyari aho niho Desire Kabila yari yarubatse yari yaragize ibirindiro byiwe abariho atura ahabana n'ababembe ngo ni Banundo n'abandi n'abafariyara bukeye n'abantuzi uyu mubembe wundi wabaga Ikirembwe bukeye noneho leta imenya aho kuko ariho Murere isigariye yohereza abapara nico gihe abapara bageze muri kiriya ca Minembwe baragenda barahasenya abapara bari ingabo za perezida Mubutu barahasenya wamare kuhasenya ico gihe uyu wabaye perezida nyine Desire Kabila iwe yigendera muri Tanzania hasigara ababembe nondo bamufashe ejo bundi tubona leta iramufata tibana mwishe baranamuretse yaramaze kuba n'umusaza araga leta isa nimazeho Murere muri kariya gace isa nishize ico gihe intambara zose zahindaga no muri Kivu ya za Minembwe n'Indondo ico gihe abantu b'inganji bo bari batuye tibigeze bahunga ngo baje barakase cyangwa baje muri uriya mushasha bagera igihe kimwe cyo kugotwa kuko uva inganji inzira ni zibiri gusa ni uguca mu Rubonja no gusubira ku Iforosi ugaseruka Ikalemi ugaca muri Tanganyika ugaseruka Ibuvira ukabona kuja mu Minembwe inzira yo mu Rubonja irabura abagabo babiri mu Kwega na Segabiro babonye kuko abantu bamaze kugotwa ico gihe abanyaminembwe ntibari bazi kuko abantu b'inganji bakihaba nabo ntibari bazi kuko abanyaminembwe uko bameze mbese habitandukaniro rirerire bagize barke basubiye Ikalemi buriya mabato baserutse Ibuvira barazamutse ku Ndondo bahakuye abagiriye
bamwe babakuye ku ndondo abandi babakuye mu minembwe bahuye na muganwa baraje baduserutseho inganje aho ni muri 71 baradushoreye baraje ngo tugere mu rubonja abantu bigabuyemo habiri bamwe baciye imirimba abandi baciye ifizi mu baciye ifizi twebwe twari tubarimo turarutse tubanje kuba mu bibogobogo twahamaze nk'umwaka ngo tuhave turarenga mu minembwe uko niko byagenze ku bantu baringanje nk'uko aba basaza bari bamaze kubivuga nuko ubuyobozi bwa Mubuto buragenda bugejeje ejo bundi muri 96 haza impinduka haza Desire Kabira afatikanyije na nyine bacu barwanya ubutegetsi bwa Mubuto barabunesha burashira bafata igihugu abaperesida bigeze aho ngaho ishari ry'aba abandi banyamoko babembe n'abapfurero n'abandi batadukunda bamatangira kuvuga ngo igihugu turakijana kuko bazaga babona abana bacu aribo bari kumwe na Kabira na Desire bamurwanira bamushoreye bamatangira kutwanga igihugu cyaje inyuma ho buke bavuze ko muri Murere mwafashije leta bari ku ruhande rwa leta yaje kubakunda yari iyobowe na Mubuto yaje kubahinduka gute kugira ngo mufatikanye n'urya wari muri Murere kandi kugira ngo muze gukuraho Mubuto noneho uburyo yaduhindutse zamaze kugera hagati abanyamoko barahaguruka cyane cyane barimo bari abadepite babo bazaga bumva ababende ba Mwene na Rungu n'abanzuruni Mbemba nibo baririyaga uwacu amaze gupfa Gisaro yari yarabagagaritse cyane arabagagarika abo nibo bavutsemo ishari ryo kubwira ntibazaga bavuga ijambo Gisara gihari yazaga yanagica rigapfa kandi rikumvikana nuko ubuhanya bwacu dupfusha Gisaro kujya bavuze ngo ugira Imana apfusha umuburanyi amaze abo barahagarara bana batwereka leta iratwanga pe birarangira noneho amatora yasigaraza bakanga kuko dutora ngo muri abanyarwanda ngo turi abanyarwanda bigeze aho ngaho nibwo abana bacu bagiye basanga inkotanyi muri Kagera Desire Kabira nawe ngo abyumve nawe yanje kotota yiyungaga noneho n'u Rwanda yiyunga n'u Rwanda afata abana bacu atabana abana bacu b'abakongomani reka mbazane baje kurwana muri Kongo bararwanaga bashorewe na Kabira izina Kabira rirumvikana nuko ngo bamarega gushyikaga Kabira ngo amare gufata igihugu yagiye ku ngoma none rwa rwango yamaduhinduka aratwanga pe babonye ibyo yakoze abanyarwanda bamaze gusubirayo ndetse akija yaravuze Kabira hari ijambo yavuze agiye afatikanya n'abari abana bacu aravuga ngo nari narayobewe ngo Mubuto igituma yari yaransinze ngo nuko yari yariyambaje abahungu b'abanyamurenge ati none nanjye nabashikiriye ubutegetsi bwe ndabuhiritse ariko ngo amare kubuhirika aratwanga kurya yari yarabaye umujenesi nyine Murere rwa rwango rwa mbere ararubitse ku mutima aratwanga nubwo kandi yisutse mu mwana bacu arabarimbagura bari za Kinshasa bari za Gisangani za Rubumbashi abo bana hatashye bakeya nuko nawe ngo amare gupfa uriya muhungu wiwe arahaje iyo ashaka kuza yoroshya ibintu ariko nanone umunyamurenge atisanzuye nanone umunyamurenge atisanzuye twareba tugasanga akarengane na akarengane abanyabwenge bareba akarengane bakagasanga nuko biragendaga bigeze ejo bundi gabanaga badusenya bigeze noneho ejo bundi iyi ntambara turimo none twahunze ija kuba twebwe twari duturanye n'abapfuriro muri kiriya gihugu twari abantu twibwiraga kuko turi umuntu umwe
twari duturanye ndetse mugabo twagaza duhana n'amayinga ka kabiri ko mu minembwe twebwe iwacu twagakoreraga iwacu iyinga rimwe twaryinjiriraga iwacu irindi mu bapfurero mbese turi umuntu umwe ariko kera iyo siyasa leta yayibinjijemo yo kuzokora intambara yo gutsemba abanyamurenge babanje gutoteza abungeri mu biraro abantu bagatanga ibitoro nanone bagakubitwa muzi kuko ubutaka twese twari tubusangiye bagatanga ibitoro kugira ngo byokoroha biranga nibwo batangiye kugenda bica abapfurero batangira kugura ibyombo ariko ntitumenye impamvu y'ibyombo naho ko baritegura intambara ibo leta arayibabwiye kera batangiye kuyitegura twebwe tugisinziriye tutabizi twababaza tuse ibi byombo ni iki ni ibyiki bakavuga ngo nibyo bitagombera amayinite barabigura abapfurero hafi bose muri kiriya gihugu twari turimo baje gukosha umukobwa akavuga ngo mushireho n'icyuma abakobwa batangira gukoshwa imbundi ibo ko baritegura intambara twebwe turasinziriye ntituzi amakuru turaragiye gusa turaragiye ariko turagiye mu kaga ko baje baradukubita kuduhinduka umunsi umwe ariko intambara barayiteguje kera ndibuka nk'abapfurero twabanagiriye iwacu bagaza baje muri seyi imirimba bavayo tukabona abantu baje barananutse baravuvuye twabaza ati se mwari mwaragiye kuko ari abantu twari dusobekeranye duturanye twegeranye bakavuga ngo imirimba habonetse akazi ko gutema aturatemera umuntu w'imirimba yaje kuguhemba akaguhemba ibyo ukoreye ukwezi hano none ga niyo turi mu kurora naho kumbe ni seyi barimo yo kwitegura iyi ntambara yo kudusenyera baje kuduhinduka umunsi umwe ariko ibi intambara bayigize mu minsi noneho gibo bama bafatikanye na guverinoma ya Kongo nizo mbaraga bari ko bishingikirizaho cyane bari baruzi ngo nibafatikanye na leta bazadushobora baranadushobora nyine kuko ibo bari mu ruhande rwa leta ko niko byagenze ndetse bakaza bakareba inka nziza bapfurera twe twari dutuye ruhande rwa Masango na Ruboga na Gitoga abanyarurambo bakaza iriya nka nzoyijana iriya nka kwanaka nzojana zo kwanaka ndetse kugeza n'abakobwa umukobwa bakabitora tukabitaga ese babaye gutaba abanyamuko azamo kwitora inka z'undi umukobwa wundi tutaza tunashingirana naho ga nibyo nkuko wacu avuze barabyiteguye imbere y'ibyo y'igihe bizabi byabo twende tubimenye baritegura kabisa sinzi uko twari tumeze twasaga n'abari mu ngobyi tutabona tutazi bihaye biba tuza kubona ejo bundi abe no kutujana bariya itabara baturusha ubwenge abapfurero n'ababembe baturusha ubwenge barabiyegereza niba babahaye imbaraga barafatikanya baratunyaga baradutwikira baratwisha baratwangaza uko niko twahunze mu gihugu ariko urwango rwose nyine imbaraga zose bafatikaje na leta none ga uko twarahunze turi hano ahasigaye ni ku Mana duhaye tureba n'abari abana bahaye batwitangira n'abagira neza bahaye bafasha bari abana ariko twebwe basaza turi hano ayacu nayo niyo tuzi nk'amateka twari tuyazi nayo ngayo ahandi uko tuza tubona twasenywe n'ibintu byinshi noneho twari dutuye nyine twari tumaze kugwiza abasore benshi kandi twororotse Murere ishize dusubiye mu gihugu duhungutse muri Murere ngo dushike abantu bashatse icyo gihe barabyara barororoka abanyamurenge baragwira abanyamurenge baragwira bagashingira umwana w'imyaka 15 16 ugeze ku 20 bakavuga ngo yakereje barashaka kandi ushatse akabyara amazega icyajega kudusenya duta igihugu abantu bana bagenda baja mu Rwanda abandi baja mu Burundi abandi baja mu nkambi hehe na hehe bagasiga ibivuga bidendeje inka zimaze kuba amajana ariko wasigara ureba uko gatwengwa abasaza tuza tuvuga wazisigara ureba ugasanga inka zisigaye nk'umugabo w'umusaza nk'uko kwacu n'abashumba babashi n'abandi banyamahanga tutazi
nuko baturebaga imbere n'inyuma nicyo cy'icyo gihe batangiye guhaka ubugome banja kugura imbunde banja kugura ivyombo ibya politike by'indani ntitubizi ariko abo twabonaga abafurero tubona ko baragura imbunde dore tubona n'amaso naho bafite ibyo bazi umugambi wabo urahari twaje gukanguka ejo bundi batwisutsemo inka zazo zanazinyagwa abasirikare ba leta bakaba babona ko abajenesi ba mayi baza bagashorera inka bicecekeye bagahagarara bakazibyagiza mwika bigaragara kuko bafatikanije ubu ngubu bwabo bamaze kwerura ariko nyine ubwo twaza twanatubona bahoze banabaza nkatwa bari mu mibunda harya kwitara neza harika yamikomeye bakaza bakayicaho mibunda yose bakagenda banyaga inka bakazazizana bakazibacishamo no mu minembwe nuko n'ahandi no ku ndondo nuko nurwo nirwo rupfu twapfuye ariko twe turi mu kuvuga ngo yaba habonetse ubushobozi ngo batururunge badukure muri iki gihugu n'abari mu Bugande n'abari mu Burundi nibashake batujane ku mbaraga batujane narengiye kubabaza mwe muri no mu mishasha twarahuze turi no hari abari mu Bugande muri Kenya i Burundi n'ahandi reka mbaze mwe turi kumwe hano mwiteguye se gusubirayo ko bigaragara ko umutekano uri mu ibyo twobihabwa n'iki wambaye inka izo mana twozikura urumva mu bintu uko ameze kuri none nta ndege igerayo ndege zarahagaritswe inzira y'amaguru bahoraga bazamukamo ku Kirungwa yarahagaritswe iriya soko basingiraga abanyamirembe basingiragamo umunyu yarahagaritswe urumva si inzira yo kuvuga ngo dusubirire iwacu twayibona he ariko tuyibonye ni none ndagira ngo twogendesha amaguru tugashika nje niko nzavuga kandi nuko tuba tuvuga ariko twe turi abasaza ijambo rya mbere nubwo tugenda ntituzoshika ngo dutabare ntituzoshika ngo torore haba nubwo tutotabara ndinda muzehe haba nubwo tutotabara tukarwana ariko tukicara mu gihugu tuzoshika ngo duhinge ariko tureba abakwiye kuja imbere n'abantu batoya turabakeneye bapfuye kugenda tukumva ngo habaye umutekano ntaworara umuntu wese arabyifuza cyane ni umutekano nje kubwanjye ndi mu kuvuga ngo yaba hari habonetse inzira nubwo hakiri intambara ngo ngende nubwo ntazorwana ariko nanje izo ntambara zigume zibe nicaye mu minembwe ndi muhira bibe byiza mbe ndahari bibe bibi nanje mbe ndahari uko niko bimeze nubwo leta yaje kudukorera ibyo ngibyo ariko habayemo n'ubukehwa baradusuzuguriye n'ubukehwa yakoresheje abapfurero n'ababembe babonye kuko abasore bose bavuye mu gihugu ariko iyo abantu baje kuba mu gihugu kurya bari basanzwe abapfurero ntibaba baradukuye mu gihugu kuri kuhari ntibaba baradutunganye habe n'ababembe tuba tukiri mu gihugu kwa kundi ariko bamaze kutureba inyuma n'imbere ko abasore bamaze kukivamo nibwo binjije intambara ariko abantu bagiye bagasoba bakagenda nk'uko bari turizera kuko intambara yoshira yego tugana ku musozo abari iwacu abagumye nyine muri izo ntambara baricara barihangana mwobabwira iki mwobakomeza mute bariya ni abagabo dukwiriye guhereza icubahiro kuko bakomeye mu gihugu ntibakivamo ntibagisenya barapfusha barateseka abantu bagapfa none muzi ibyo Katanyama yakoreye abantu bo mu minembwe bagaza babicarika abantu barashinyiriza baguma mu gihugu kugeza na bugingo n'ubu bariya abantu bakoze biriya bintu Imana izabahereza umugisha kandi babaye abagabo b'intwari kandi twizere kuko abantu bazobasanga bakabatabara bakiri mu gihugu batarakivamwo bose bariya bakomeye ku gihugu ni abagabo turabubaha ni kweli bariya ni abagabo dukwiye gukurira isapu ku mutwe ni abagabo n'intwari bariya bicaye mu gihugu bakicara nk'abariya abana batwirwaneho barabakomeza
bakagira itongo rikaboneka hakitwa Imurenge. Dukwiye kubashimira, turabashimira babaye abagabo bariwe n'inzara, barapfushije, baraye hanze, banyagiwe n'imvura, baraye ubusa, bambaye ubusa, bariye inkuna kubera kiriya gihugu. Ibyo turabashimira nubwo tutariyo turi hano, tubakwiye kubashimira rwose byimazeyo. N'abagabo n'intwari kimwe n'abari abana bahaye ku rugamba, bahagaze ku rugamba. noneho bari abantu bihanganiye kiriya gihugu ntawobona uko bavuga. Kuri uyu mwaka ushize naragiye ngerayo, nari ngiye gusura hariyo abana banje bagumyeyo bataje, ndagenda ndashyika, nari ntamaze amezi 7 mu Minembwe. Nareba umunsi uruganda rwabayemo kagira inama mwe kugeza ku bagore, ukamubona umugore arinjiye mu nzu, ninde atetse ibishyimbo akabisohokana akagenda, ninde atetse igice cy'umwumbati akagisohokana akagenda, ninde amaze gucumba umutsima akawupfundikira akagenda. Abagabo bakuru bakagenda bakaja gutega inkomeri, kandi nyine babana bazahindukira bakabona nyine bose ugasanga barashoreranye. Bari abantu Imana yodufasha tukazobona igihugu. Abantu basigaye muri kiriya gihugu batahunze boshizwe kuwabo mubari kandi bagahabwa ingororano. Barakoze kandi bafatikanije n'abana kurwana, barakoze. Nubwo ibyo byose byabaye, turashima Imana y'Imurenge, turashima Imana iracaduhagaze. Nubwo twahuye na biriya byago byose, ariko Imana yacu y'Imurenge iracahagaze. Abasirikare bari mu Minembwe mw'abantu mwe, jewe ndi umunyaminembwe, ariko igitondo kimwe twirwanaho ibakura mu Minembwe ibihumbi n'ibihumbi bitabarika. Twizere kuko Imana kiriya gihugu izakiduha kandi tukakibamwo amahoro, tukibagirwa ibyago byose twabonye. Hari abasirikare bateye ubwoba, ariko igitondo kimwe ukuboko kw'Imana kubana n'abariya bahungu bimura bariya basirikare mu ikaye mu Minembwe niyo kwa Buhimba n'iyiga Kenke nahe, barahunga baragenda. Nubwo biriya bitero biha bigaruka, twizere kuko umunsi umwe bizaceceka, kiriya gihugu tukakibamwo ruzira iherezo. Hariho irindi jambo ryabaye muri kiriya cyo mu Rurambo, abantu bari basenyutse inza, numva bavuga ngo hari hasigaye ngo 15 hariya kuri Nyakamungu, ngo buke ngo bike barasa barazamuka. Hari ijambo General Senatana yaravuze ngo ndabashimiye mwebwe bazamutse, twahoze turwanira imisozi gusa itariho abantu, none noneho abantu baraje, uku niho tugiye kugira imbaraga. N'ubu ngubu icyo twifuza turi mu kuvuga ngo yaba hari habonetse ubushobozi ngo naba bari ino babajane ku gahato bagende baje mu gihugu. Abantu kurya n'abadahe barwana, ariko iyo bamaze kucyubaka abahe barwana bazarwana bafite imbaraga. Rero Imana y'Imurenge turayishimira cyane, iracari kumwe natwe kubyo yakoze. Nkubwiye kuko njyewe naherukaga mu Minembwe, nazaga nicara mu irango rya Nyarujoka nareba Runundu ibintu biyirimo, nareba imbunde zishinzemo n'abasoda bayirimo ba FARDC, nareba ku Kiziba, nareba hari hakunya muri edikota yabo aha ku Runundu hasi, nareba Irundo. Nkaba navuga ngo Minembwe ni igitondo kimwe izarangira, ariko igitondo kimwe bararongoye baragenda, turatangara. N'ubu ngubu barongoye naje niho nari ngifika hano, n'ubu bazabivuga nkavuga ngo iyo ni Imana yo mu ijuru yabikoze. Turayishima cyane. Sinzi rero ko hari irindi jambo wenda ntoba nababajije mufite ku mutima, hanyuma dusoze ikiganiro. Ijambo turangiriza magambo ntazaheka. Twizeye Imana yo mu ijuru ishobora byose yuko ikiri kumwe natwe. Nubwo twahuye n'ibi byago tukangara tugakwira isi yose, ariko Imana yo mu ijuru dusenga ntabwo yadutaye. Gikwereka kuko Imana ikiri kumwe natwe nibyo bimwe tuvuze yasenye iriya kazi zo mu Minembwe zari zugarije abantu, igitondo kimwe bagahambira bakagenda. Ibyo ni ibimenyetso byerekana kuko Imana ikiri kumwe natwe. Kandi abantu batasenye mu gihugu ngo habure n'umusigara,
kurya Imana ibiki gifiteho intego cyane Ibogobogo yarahunze ngo yikibaraka barasaba barazamuka ubu baratuye Rurambo yaramanutse yika mu mushasha barasaba baragaruka baratuye ibyo ni ibyerekana kuko kiriya gihugu kigiturwamo yego noneho ariko dushiraho ko gusoza nyine no kubashimira namwe mwebwe mukora uyu murimo wanyu ibi ni ibintu byo kumakwibutsa n'abandi batabizi bikabafasha mu biganiro mu buryo bavyumva bakavyakira icyakora uruhande rumwe ngo birasa n'ibisuzuruje abantu twebwe tubaye tubivuga bari babona ngo se biriya bisaza ariko mu mateka yanyu namwe murashaka kubimenyesha abantu bakamenya uko twari dumeze murakoze cyane